Amarira n'agahinda ni byose ku mubyeyi twa Mukangu Sinema utuye mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Kimisagara mu kagari ka Kimisagara. Nyuma y'aho imvura yarayiguye yaje kumusenyera inzu ye bikaza kurangira umwana wari uyirimo w'imyaka itandatu ahasize ubuzima, nk'uko asobanura uko byagenze. Imvura yaguye maze kugwa ari nijoro, mbwira umwana nti ugiye kuryama, nanjye ndaje turyama. Hashize umwanya ndagenda ngiye kumuterura ahantu yari ari, maze kumuterura ngiye kumuterura mbona ikintu cy'igihu kiraje cy'umukara mpita mpuma, n'amatara mbona arazimye, sinzi ukuntu byagenze. Ngiye kugira ngo muterure ndamukabakaba ndamubura, maze kumubura ngiye kumva numva ikintu giturutse hejuru kimeze nk'igisasu, numva kirakubise nsohoka nirukanka, nanjye nakomeretse hano ku maboko mfiteho ibisebe. Nsohoka nirukanka nyine nanjye byangwiriye gutya ku maboko, nsohoka nirukanka. Numvaga mwaduha ubufasha bwihuse, dore naho kuba dufite nibyo n'ibindi byose byangiritse byagiyemo. Haje abanyamudugudu ariko bambwiye ngo na polisi yaje, ariko njye ntabwo nayibonye. Umumama niwe waje nyine kuducumbikira nijoro, umuramba bariho ujya naho kuba dufite. Urasaba iki muri rusange none? Aho kuba, ndasaba aho kuba. Murakoze. Bamwe mu baturanyi ba Mukankusi nabo bakomeza basobanura uko byagenze, ndetse bakagaragaza ko bakagombye kuba bagira igikorwa ngo kuko nihatagira igikorwa bamwe mu baturage n'ubundi batuye muri aka gace nabo bari buze kuba bahasiga ubuzima. Ni amazi aturuka ruguru i Muganza ku mashuri, akaba aturuka no ku rusengero rw'abadive, yose yaje ahantu bari barateze imifuka yose aramanuka, aba ajyanye ya mifuka nyine ahitana umwana mu cyumba yari aryamye asinziriye. Ubwo ni uko umwana twamukuyemo yapfuye, nyine ni ukudukorera ubuvugizi, n'aya mazi bakayakorera ruhurura, kuko urabona nibatayahinzira azahitana benshi, kuko niba umwe atuvuyemo n'abandi nyine bazagiramo ibibazo. Njyewe uko mbibona ni uko njyewe icyo navugira, mbese nk'umuntu wageze aho byabereye ni uko mwabakorera ubuvugizi, mukaba mwabakura munsi y'imikingo mukabatuza ahantu heza hadakomeza gutwara ubuzima bwabo. Amaherezo njyewe ndi kubona rwose ni uko abantu bari bupfe bagashira kuyakorana ko ntabwo byoroshye. Hari abantu babiri bari bari mu nzu, ariko twagize amahirwe nubwo umwana yagiye ariko nyina we yarokotse. Wenda turebye icyo leta yadufasha, nubwo imvura igishyira abantu bose mu kaga wenda nk'ibyago, ariko by'umwihariko nk'aka gasozi ubona ko gafite uburyo gatema butari bwiza, leta yafasha abantu kubona uburyo babona ahantu heza ho kuba, kugira ngo n'abandi baba bagatuyeho ubuzima bwabo butazajya mu kaga. Umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Kimisagara Kalisa Jean Sauveur nawe asobanura ko ingo zigera kuri 14 zituye muri aka gace arizo abazituyemo ubuzima bwabo buri mu kaga, gusa akagaragaza ko nk'ubuyobozi bagiye gutangira kuba bagira icyo bakora kugira ngo bashobore kuba bahimurwa. Muri iki gihe imvura irimo kugwa, abantu bari ahantu hari mu manegeka bakwiriye kwimuka, abakodesha bakimuka badafite ubushobozi dufite n'uko tubafasha kubimura, ariko icyo dusaba ni uko abantu badakwiriye kuba ahashyira ubuzima bwabo mu kaga. Turimo kuzibarura tureba n'abagomba guhita bimuka bakimuka, icyo ni igikorwa turimo gukora dufatanyije n'abaturage ba mu mudugudu. Ntabwo ari ibihe byoroshye, imvura iragwa cyane, kandi uko igumya kugwa iragenda itwara ubuzima, uretse n'ibikoresho cyangwa se ibintu muri rusange ndetse n'ubuzima bw'abaturage. Icyo tubasaba ni uko buri wese yakagombye kureba akajya akava ahantu ashobora gushyira ubuzima bwe mu kaga.
ni mu giye kuri ubu mukangu sinema nta kintu na kimwe geze aramura muri iyi nzu yakaba ari hera sabako yakugombye kuba yafashwa kugera gashobora kuba yabonaho yongera kurambika umusayi Remi Ngabo nziza BTN TV mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Kimisagara. Na abaturage batuye mu mudugudu wa Bisamba akagari ka Nyarurama mu murenge wa Gatenga bavuga ko babangamiwe na ruhurura ica muri aka gace ngigomeje kubatwarira amazu ikagenda ibatwara abantu bakavuga ko iki kibazo kirenze ubushobozi bwabo kandi kimaze igihe kinini. Cyo dufite ni iki ruhurura yatejwe n'umuhanda wa Rebero bari kubaka abashinwa bakohereza amazi yose yo kwirebera hangaha bakayasubika bikarangira badakomeje ngo bayubakire bayegeze aho yagomba kugera he kumugenda. None ruhurura ikaba imaze kudusenyera muri kubibonesha amaso nk'abanyamakuru. Ikindi ruhurura ikaba imaze no kujya genda yica abantu imaze kwicana barenga batanu ahangaha. Nuvuga ngo iyi ruhurura hari igihe imvura igwa ruguririya none ikamanuka ahangaha wenda ntayahageze hari nk'ubwana nk'ubu ngubu uri kureba bukaba burimo nk'angaha buri gukiniramo. Haragura abana babiri yatwaye barapfuye yarabishe kuko yamanutse nta mvura yakubyina. Hari umukecuru yatwaye hari ya hepfo nanone yaratashye imusanga nka ngo kwiteme nkuko yuzuye ibiramujyanye ruhura yamaze kuba ikibazo mu baturage ku buryo bukomeye. Iyi ruhura nyine iteza ikibazo cyane akenshi na kenshi uzamutse hano urwo uhita ujya kwa Nzabarinda. Ni ukuvuga ngo ho iyo utangiye kuzamuka hagiye ikiraro uko bamakiro cy'ambere bahashyize cyaragiye akikibazo ni ukuvuga ngo iruhura ifite ibiraro bine hari kiri araruguru akari kiri cyano akari kiri kirepire tangiza cyane kuko nabana n'abana bakunda kugwamo nyine bakavunagurika ugasanga barapfa nyine na ruhuru riteye ubwoba cyane kuko abana bacu turabatuma tukagira ubwoba umwana araba ku ishuri imvura yabiguka vuti ntata akajya kumutega nk'umubyeyi uriteye ubwoba cyane kuko abana baragoma bakapfa abana bayiguyemo. Abaturage bakomeza bifuza ko bafashwa iyi ruhurura bakayibubakira ngo kuko bitari ibyo ngibyo ngo irakomeza kugenda ihitana abantu ndetse bamwe na bamwe bafite ubwoba bw'uko amazu yabo atarara. Bifuza ko mwadukuru ubuvugizi nk'abanyamakuru iyi ruhurura bakayubaka cyangwa se kuko hano bamutera amaburone ni muri site imbaro buhura babonye batashoboye kuyubaka aho kugira ngo ubuzima bwacu bujye mu kaga tube twasiga ubuzima ubwo badukora ubuvugizi bazatwimura. Twifuza nyine ko mwatugira neza yiba mukamwahakora mugashyaho no kuba mwagerageza ku muntu yajyaho nuko yambuka ntabwo umugore wakuba ngo wakohereza umwana natwe bakuru bwacu agiye tunyerera tukaba twagwamo. Icyo twe twifuza nuko mwadukorera ubuvugizi no ruhura bakayubaka rwose kuko iteye ubwoba bifuza ko bayubaka rwose bakadukorera ubuvugizi bakayubaka iri kudutwara abantu benshi cyane. Tukimara kumenya iby'iki kibazo twahamagaye umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Gatenga gusa inshuro zose twagerageje kumuhamagara ntabwo yigeze yitaba telefone nabyo byagenze gutya. Ku muyobozi w'aka karere ka Kicukiro dushaka kumubaza icyo bari guteganyiriza aba baturage kugira ngo babe bava mu gihirahiro ariko umuyobozi w'aka karere nawe ntabwo yigeze yitaba telefone yacu. Aba baturage bakomeza bavuga ko ubuyobozi bw'inzego z'ibanze ngo bafite uburangare cyane ko ahangaha hari iziruhurura ngo hagende harimo n'amatiyo atwara amazi ayajyana mu duce dutandukanye ngo bityo hatagakwiye gusenyuka gutya ubuyobozi burebera kandi harimo n'ibikorwa remezo kuba batabarwa vuba na bwangu ngo bitari ibyo ngibyo ngo bazaza gutabara ariko hamaze kugwa imbaga. Gusa mu gihe ubuyobozi bw'aka karere ka Kicukiro buzagira icyo budutangariza kuri iyi ruhurura inkuru tukaba tuzayigaruka mu makuru yacu ata ngendi Jehami Iradukunda. Iyi ni BTL TV mu mujyi wa Kigali. Imbogamizi bagaragazaga bakunze guhura nazo ngo bitewe nuko bashyizwe mu byiciro by'ubudehe bihabanye n'imibereho yabo ngo harimo kuba barwara bakarembera mu rugo dore ko bavuga ko nufashwe n'uburwayi aho kugana kwa muganga ngo usanga ari kwihamurira ibyatsi. Nayo ikindi cyongeyeho ubundi ibyiciro uko byagendaga bigenda ntago twabyihaga wagira gucya wajya kumva ngo bagushize mu cya gatatu wagira ngo urajuriye ngo ubwo niko byagenze ukabura ubushobozi rero ukuntu wabona icyiciro ukwiriye ni gutyo twagiye turengaho. Ubwo rero twarabyakiriye ariko nubwo twabyakiriye twabuje ubushobozi bwo kuba twagira iki twabasha nk'ubwatera imbere ngo tujye kubaja abadukuriye kuko nkanjye mu bushobozi mfite sinahangara ngo mbone ubushobozi bwanjye aje ku karere ngo njye kubaja ngo mwarandenganyije ubwo naho byagiye bipfira byinshi. Ubwo se abana bawe barwaye ubigenzute nubwo nyine mama mama aho nkirwarije babagapfiraho mu rugo none nakora iki ntakundi byagenda numva ukuntu mvugira mu majuru si yaba ari umwe ufite mituweli kibe ntagize gucya nkatera intambwe nkajya kwivuza ariko ubwo nyine
umuntu arapowa agapfirayo. Kujya mu cyiciro cya gatatu twagiye ku kagari kuba ngo tuze turebe ibyiciro turimo nisanga mu cyiciro cya gatatu kandi ntagikwiye. Ubwo rero tugiye kubaza ngo dutekane bava ngo nadekama n'imashini nyirubwo turekera aho ngaho ntakuntu byari kugenda. Ubwo rero ndekera aho ngaho. Ubwo rero nta bushobozi umuntu aba afite. Najye umaze iminsi narirwariye mu rugo sinagiye kwa muganga kubera kubura ubushobozi bw'amafaranga najyana kwa muganga. Ubwo mfira mu rugo niyambaza ibishaka cyo kwanjye ndimo korohera. Gusa nanone aba baturage icyo bisabiraga ari nacyo cyifuzo cyabo ngo nuko bagira uruhare runini mu gutora bagenzi babo babashyira mu byiciro bitewe nuko ngo abari bo baba bazi ubuzima bwabo babaye mu munsi ku wundi. Ngiye nkabwira intero ikintu twasaba twebwe nk'abaturage. Ubuyobozi bwo hejuru ikintu bwadufasha nuko bwajya bugendera kuki ku makuru twebwe tuba twatanze mu mudugudu bitewe nuko nimba umuturage duturanye tukaba tumuzi tukaba nkakwira icyiciro cya kabiri. Nuko tuba tumuzi. Yumvuhore Jonas ni umunyamabanga nshingwabikorwa aka kagari ka Ntoma avuga ko iki kibazo nk'uko abaturage bakigaragaje koko ngo bikunze kubaho ariko nanone ngo hari abamaze gusubizwa mu byiciro by'ubudehe bigendanye n'ubuzima bwabo. Nanone akavuga ko ngo akenshi biterwa no kuba hari umuturage ushobora gushyirwa mu cyiciro cy'ubudehe afite ubushobozi ariko nyuma yaho ngo bukaza kuba bwagabanyuka. Iki ngiki ndakivugaho kuko nk'uko twasanye tuvugana abantu abaturage baraturutse mu tugari dutandukanye cyangwa imidugudu itandukanye. Hari igihe aturuka mu kagari runaka yari afiteyo nk'isambu bamuzi neza ijana ku ijana baramushyira mu cyiciro yari afite umutungo. Icyo cyiciro kikaba cyarahuraga n'uko yari ameze. Nyuma byamara gushira ubushobozi bumaze gushira cyangwa se bitewe n'uko yabikoresheje nyuma akumve ko ubushobozi burangiye yakabaye amanurwa agashyirwa mu cyiciro cyo hasi. Nicyo kijya kibaho ariko iyo tubimenye tukabaza hirya hino twumve ko nta kintu yari afite icyiciro cyamurenganyije icyo dusaba tujya mu nteko z'abaturage bakatwereka igihari abaturage batwereka igihari tugasinya ku kagari tugasinya ku murenge tukajyana ku karere dosiye zabo tukamuhindura icyiciro tukamujyana mu cyiciro ashoboye gihwanye n'ubuzima arimo. Dufashe maze gufasha n'abantu bagera muri bane bigaca mu nteko z'abaturage bahagaragaza imibereho yabo naho batuye kuko abenshi baba bazi amakuru abaturage baba baziranye baraza tukabafasha rwose bagahindurwa imibereho yabo bagahindurirwa nako icyiciro cy'ubudehe bagahabwa igihwanye n'ubushobozi bagize iki. Ibyiciro by'ubudehe ubusanzwe biteganyijwe ko abaturage aribo bagomba kugira uruhare mu gutora bagenzi babo bitewe n'uko aribo baba bazi imibereho yabo babaye mu munsi ku wundi. Gusa nanone ibi ntibikuraho ko mu bice bitandukanye hari abaturage bakirekarama bavuga ko bashyizwe mu byiciro by'ubudehe ariko ngo bihabanye n'imibereho yabo. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV, mu karere ka Nyagatare.